Red Blue JD. Ese bajye bakwita umuntu utuje cyane, witonze, utavuga cyane. Ese uri wa muntu ubishobora iyo ushatse kuvuga no gusabana n'inshuti nke za hafi? Ese uri wa muntu ugira ibitekerezo bifatika ariko udashaka guhita ushyira ahagaragara? Birashoboka cyane ko uri umuntu ufite imyitwarire iri mu cyiciro cya introvert. Mugenzi wawe mudahuje imyitwarire we yitwa umu extrovert. Ariko twese ku isi turi bamwe nk'ikiremwa muntu nubwo isi itatwakira kimwe. Muri iki kiganiro turagaruka cyane ku bantu batuje bagaragara hirya no hino mu miryango yacu, turebe isi biberamo ndetse n'ingorane bahura nazo. Turareba gato no ku gice cy'abantu bafite imyitwarire isanzwe imenyerewe cyane henshi, aribo bitwa ba extroverts. Ibyo tugarukaho muri iki kiganiro bigaragara mu gitabo cy'umuhanga mu mitekerereze y'abantu Carl Jung kitwa Typology. Nkuko bisanzwe mu kiganiro karishye ubumenyi cy'uyu munsi, muri kumwe nanjye Boni Buranga. Reka duhere ku cyiciro kirimo abantu bitwara mu buryo bumenyerewe cyane, naba extroverts. Abantu bo muri iki cyiciro nibo bagize umubare munini w'abatuye isi. Barangwa no gusabana cyane no kugira inshuti nyinshi, bakanezezwa cyane no kujya ahantu hahuriye abantu benshi. Usanga bakunda gukorera akazi mu ikipe y'abantu benshi, bagakunda gusohokera ahantu hateraniye abantu benshi nko mu bitaramo, mu masoko manini cyane n'ahandi hantu hatandukanye. Usanga ari abantu bavuga cyane, bakavuga inkuru zose, kandi iyo uganiriye nabo ntibatinda guhita bakubwira amabanga y'ubuzima bwabo. Aba extroverts usanga bifuza kugaragara neza mu bantu, usanga kandi baha agaciro kunguka inshuti nshya. Mbese ni abantu bashabutse mu buryo bwose. Kuri bo guhura n'abantu benshi bibongerera imbaraga, kandi kuvuga byose no mu gihe batabanje kubitekerezaho cyane ntibibatera ipfunwe na gato. Rimwe na rimwe bashimishwa no kungukira ubumenyi bushya mu nshuti bahuye nazo bitewe n'ibiganiro bagiranye. Reka tujye ku cyiciro tuganiraho cyane uyu munsi. Ni icy'abantu batuje cyane, abitwa ba introverts. Aba bantu nibo bake ku isi. Aba bantu banezezwa no gufata umwanya munini bakaba bonyine. Usanga bafite ibintu byinshi batekerezaho, ariko bikabagora guhita babisohora ngo babibwire abantu benshi. Ni abantu bacukumbura cyane, bagashaka kumenya aho ibintu byaturutse. Rimwe na rimwe ntibite cyane ku kugira inshuti nyinshi. Usanga bafite inshuti nke mu buzima bwabo, ariko bagahitamo ko buri inshuti bagize yababera inshuti nyanshuti. Kuri bo rwose ntibashishikazwa no kugwiza umubare munini w'inshuti, kuko buri wese bahuye nawe babanza kumwigaho bucece, ndetse bagatinya guhita bamwinjiza mu buzima bwabo bataramara kumwizera neza. Aba introverts iyo bageze ahantu hahuriye abantu benshi cyane, ntibaba bifuza kuhatinda kuko bumva bibabangamiye kandi bikabaca intege. Bagusaba ko wazura umwe cyangwa mukaza muri bake, kuko banezezwa no kuba ahantu hatuje. Bamwe muri bo bakunda kohereza ubutumwa bugufi no kwandika kuruta uko babonana n'undi muntu imbona nkubone. Biragoye gusobanukirwa niba uyu muntu yababaye cyangwa yishimye, kuko baguma n'ibyiyumviro byabo muri bo ubwabo ntibifuze kubisohora. Biragoye kumenya icyo aba bantu batekereza, ndetse rimwe na rimwe iyo bahuye n'abandi bantu bakeka ko ari ibigwari mu bijyanye no kuganira, cyangwa ugasanga bavugwaho kubihugiraho cyane. Ese iyo umuntu w'umu introvert aganiriye n'umu extrovert bigenda bite? Reka dufate urugero. Iyo umu introvert abajije ikibazo umu extrovert, umu extrovert ahita amusubiza yihuse cyane nk'uko amenyereye kubigenza yari kumwe n'inshuti ze nyinshi. Umu introvert ahita atangira gutekereza cyane, akibaza ko igisubiza hawe kitari cyo, agakeka ko bamubeshye bitewe n'uko ukimusubije atabanje kubitekerezaho cyane. Iyo umu extrovert abajije ikibazo umu introvert, abazi ko mugenzi we ari buhita amusubiza byihuse. Nyamara umu introvert abanza gutekereza cyane ku gisubizo agiye gutanga. Ibi bikaba byatuma mugenzi we asa n'urakaye, yibaza ati kuki atinze kunsubiza, aho ntiyaba ari gushaka kumbeshya. Muri make umu extrovert aba yifuza ko wahita umutangariza icyo utekereza ku kanya, akamenya uko abyitwaramo, mu gihe umu introvert aba akeneye ko wabanza gutekereza neza ku gisubizo cyawe, ukazakimubwira wizeye neza ko ari cyo ugomba gutanga.
Reka turebe iyo bari mu kazi. Umu introvert akunda gukorana umwete atitaye cyane kubo bakorana. Ashobora kunguka inshuti mu kazi ariko bikamutwara igihe kirekire. Uzasanga umuntu nk'uyu akora vuba ibimureba yarangiza akitahira. Atabanje rwose kujya kuganira na bagenzi be cyane. Keretse abo yizeye gusa nibaho umwanya munini. Umu extrovert we mu gukora akazanyuzamo agacokoza bagenzi be. Agatera inzenya nyinshi kandi akifungurira buri wese. Akumva abo bakorana bisanzuyeho bikomeye. Naho mu bijyanye no hanze y'akazi uzasanga umu introvert adatinya kwicara ahantu ha wenyine. Agasoma ibitabo bimwungura ibitekerezo bishya, akareba amafilme cyangwa agashyiramo ama ekuteri akumva umuziki. Akanezezwa cyane n'ibishya ari kunguka mu mutwe we. Rimwe na rimwe uzasanga atanatinya kurya wenyine kuko umunezero we arawugendana. Uyu muntu yabishatse aganira n'inshuti ze za hafi, ariko nanone agakenera umuntu umwe w'ingenzi azajya ahamagara mu gihe yumva ari wenyine. Bakaba bashobora kwicarana bikamunezeza nubwo atabona amagambo menshi yo kumubwira. Umu extrovert we yari wenyine yumva ishyano ryamugwiriye. Atinzwa no kuva ku kazi, ahita agira za gahunda zitandukanye zo kujya gushaka inshuti ze no kumenya ibishya biri hanze. Akanezezwa cyane n'ibiri hanze kurusha ibiri mu mutwe we. Akenshi yagiye kurya nk'ikintu runaka kimuryohera asangiye n'abandi, kandi uzasanga ahorana inkuru nyinshi zo kuvuga. Extrovert. Hagati aho ariko hari ikintu abantu benshi bibeshyaho. Kuvuga make, gucisha make, mbese kuba introvert ntaho bihuriye no kuba igifura, ibyo benshi muzi nko kuba timide cyangwa kuba shy. Umuntu uri timide biterwa no kugira ubwoba bwo kwerekana uwo ari we muri sosiyete, kwipinga no kwitinya, cyangwa akabiterwa no guheranwa n'agahinda k'ibyamubayeho mu buzima. Ibi rero bitandukanye n'imyitwarire y'aba introverts, kuko bahitamo gutuza kuko ariko bateye, ntibabiterwa n'ibindi bibazo by'imibanire hagati y'abantu. Ibi ndabihera ku magambo y'umwanditsi Susan Cain mu gitabo cye cyitwa The Power of Introverts in a World That Can't Stop Talking. Nuko bigaragara muri iki gitabo, kuba igifura cyangwa kuba timide bibabaza nyirabyo cyane, ariko gucisha make byo bikanezeza nyirabyo. Umuntu uri timide arangwa no kugira ubwoba bwo kuvuga, akaguma n'ibye mu mutima, mu gihe ucisha make we atuza afite ibintu byubaka ahugiyeho mu mutwe we. Gusa utabyitondeye, aba bantu bombi ushobora kubitiranya. Niho uzasanga hari abana baba introverts bakura imiryango yabo ibafata nk'aho atari abana nk'abandi, bakabita abanebwe, abatavuga, abatazi kubana n'abantu, abarambira abandi, abatazi ubwenge n'ayandi mazina ashobora kubakomeretsa. Isi ya none tubayemo isa n'iyashyizeho amahame akumira abantu bakunda gutuza, igashyira imbere cyane abakunda gusabana cyane. Uzasanga abantu batuje bahitamo kwitoza kubaho nk'abasabana na benshi kugira ngo banezeze amaso y'ababareba cyangwa y'imiryango yabo, nyamara ugasanga bitabanezeza cyane mu mitima. Isi y'ibitekerezo bigezweho yemeza abantu bose ko bagomba gukorera mu makipe, gutanga imyanzuro yihuse, kugabanya gushidikanya ku bintu byose umuntu agahita atanga ikimujemo vuba. Ibi rero bikaba bikumira cyane abantu biturije, aba introverts, bikababesha mu buzima badakunda. Kimwe mu bintu bigora aba introverts nuko isi ya none isa niyorohereza cyane imibereho y'aba extroverts. Mu mashuri uzasanga abana bakangurirwa gukorera mu matsinda, naho muri za publicite zikorwa hirya no hino abantu berekwa iteka ku munezero uturuka gusa mu gusangira ibyishimo n'abandi kuruta kwihugiraho. Aha twavuga mu birori n'imyidagaduro itandukanye. Ibi ni ibintu bituma bamwe mu bantu batuje batabasha kwisanzura ahantu hose bageze, kuko hari n'abakeka ko bataremwe nk'abandi bantu basanzwe, bikabatera ipfunwe. Aba introverts ni abasaruzi b'ibitekerezo, kandi mu mutuzo niho bavumburira ibishya biri mu isi yo mu bwonko bwabo. Ibihugu bituje cyane nka Finland byorohereza abantu batuje kuhaba, ariko hari ibihugu birimo nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika birangwa mu rusaku rwinshi, bituma abantu bamwe na bamwe batuje babura amahoro, akenshi bakabangamirwa no kutabaho nk'uko babyifuza. Gusa nubwo bimeze bityo, umuhanga mu by'imitekerereze ya muntu Carl Jung yavuze ko buri muntu ku isi agira urugero runaka rw'imyitwarire rubarizwa kuri izi mpande zombi. Atangaza ko kuba umu introvert biterwa n'uko agace ka extrovert muri wowe kaba kabaye gake, naho kuba umu extrovert bivuga ko umara igihe kinini usabana cyane kandi wirekuye kuruta igihe umara uri wenyine utuje. Ariko bitabujije ko ushobora gufata umwanya wawe ukitekerezaho cyangwa ugatuza. Niyo mpamvu ushobora kubona umuntu udakunda kuvuga
ariko akajya nyuzamo agasabana n'inshuti nyinshi mu gihe abishatse cyangwa abishyizemo ingufu. Hari akazi kamwe na kamwe kabera abantu batuje gashobora gutuma babasha kwiteza imbere kimwe n'abandi. Aha twavuga akazi kajyanye n'ubuhanzi n'ubugeni, kuko gakorwa n'umuntu wicaye hamwe agashyira ahagaragara ibiri mu mutwe we. Twavuga akazi kajyanye no gutwara ibinyabiziga cyane cyane imodoka zambukiranya imipaka, kuko akagatuma umuntu atavuga cyane akaba yamara amasaha menshi atuje. Abantu nk'aba kandi bashobora kuba abateknisien, abakontable, abakora akazi ko kuri internet kabasaba kwicara no kwandika cyane kuruta kuvuga, n'indi mirimo isaba gutekereza cyane. Mu gihe aba extrovert bisanga cyane mu mirimo isaba kwirekura no kugira ibintu byinshi bavuga. Aha twavuga imirimo irimo nko gutanga serivisi zitandukanye, gukora marketing, gucuruza n'akandi kazi kose gasaba gukorera hamwe nk'ikipe. Reka dufate ingero z'abantu babaye ibyamamare ku isi bafite imyitwarire y'aba introverts. Ese wari uzi ko abantu batuje bajya bavamo abayobozi beza b'abanyapolitike? Barack Obama wabaye perezida wa Amerika, nubwo agaragara nk'umuntu umenyereye kuvuga neza imbere y'abantu barenga 180, ngo mu buzima bwe busanzwe ni umuntu utuje, ukunda gufata amasaha menshi akaba wenyine, kandi ngo nta nshuti za hafi nyinshi agira. Ibyo akora bituma agaragara nk'umuntu usabana cyane, uzi kuvuga, ngo abikora kubera ko ari akazi, naho ubundi abamuzi bamuzi ukundi. Nubwo yagaragaye akenshi akora siporo, ngo ntabwo akunda kuyikorana n'amatsinda y'abantu. Umugore we Michelle Obama n'uwahoze ari Vice Perezida Joe Biden bagendanaga nawe bya hafi, bari batandukanye nawe mu myitwarire, ngo nibo bazibaga icyuho bigatuma abantu bamukekaho ko akunda kuba muri rubanda. Ngo biramugora cyane kwiyegereza abantu atazi neza, kandi ngo akenshi afata amasaha ya wenyine kugira ngo yongere kumva agaruye imbaraga. Akiri perezida ngo yafataga ifunguro ry'umugoroba saa 12 n'igice z'umugoroba, ubundi yarangiza akajya mu cyumba cya wenyine akamaramo amasaha ari hagati ya 4 na 5 yitekerezaho, asoma ibitabo cyangwa ahugiye mu zindi gahunda zimwerekeyeho wenyine. Umuhanzi Zayn Malik mu mwaka wa 2015 inkuru yatunguye abafana b'itsinda One Direction yavugaga ko uyu musore yikuye mu itsinda. Nyuma yaho nibwo yaje gutangaza amagambo agaragaza ko atishimiraga kuba mu kivunge cy'abantu benshi, ndetse yaje gutangaza ko nyina umubyara ariwe wamuhatiye kujya gukora amarushanwa ya X Factor. Ngo nyina yamubyukije mu buriri yumva asa n'utabishaka, ageze mu irushanwa atangira kwamamara, bikaba byaratumye yumva ari kubaho mu buzima butari ubwe. Akimara kuva mu itsinda yaje kwandika ubutumwa ku rubuga rwe rwa Twitter agira ati "I'm a loner," bisobanuye ko akunda kwibera wenyine kurusha kuba mu bantu benshi. Mu bantu b'ibyamamare bo mu myaka yashize baraba introverts harimo Gandhi wabaye umuyobozi ukomeye mu gihugu cy'Ubuhinde, abahanga nka Isaac Newton na Albert Einstein babaye ibyamamare cyane mu bumenyi bw'isanzure, imibare na fizika. Hagati aba bashakashatsi batandukanye bagaragaza ko ikiza kuruta ibindi ari uko umu introvert n'umu extrovert babana neza nta ubangamiye undi, buri wese agasobanukirwa impamvu mugenzi we ateye uko ateye, kandi byose bigakoreshwa mu kubaka abantu bakubahana. Turi kugana ku musozo w'ikiganiro kari cy'ubumenyi cy'uyu munsi. Njye wakibagezagaho ndi Boni Buranga, ndabashimiye cyane. Red Blue JD. Abantu bafite imyitwarire isanzwe imenyerewe cyane henshi aribo bitwa ba extroverts. Ibyo tugarukaho muri iki kiganiro bigaragara mu gitabo cy'umuhanga mu mitekerereze y'abantu Carl Jung cyitwa Typology. Nkuko bisanzwe mu kiganiro karishya ubumenyi cy'uyu munsi, muri kumwe nanjye Boni Buranga. Reka duhere ku cyiciro kirimo muntu nubwo isi itatwakira kimwe. Muri iki kiganiro turagaruka cyane ku bantu batuje bagaragara hirya no hino mu miryango yacu, turebe isi biberamo ndetse n'ingorane bahura nazo. Turareba gato no ku gice cy'aba Red Blue JD. Ese bajya bakwita umuntu utuje cyane, witonze, utavuga cyane? Ese uri wa muntu ubishobora iyo ushatse kuvuga no gusabana n'inshuti nke za hafi? Ese uri wa muntu ugira ibitekerezo bifatika ariko udashaka guhita ushyira ahagaragara? Birashoboka cyane ko uri umuntu ufite imyitwarire iri mu cyiciro cya introvert. Mugenzi wawe mudahuje imyitwarire we yitwa umu extrovert, ariko twese ku isi turi bamwe nk'ikire.